biravugwa. Nibyo biravugwa, ariko se byose tubifate nk'ukuri. Ijambo ni iryanyu, nimwinigure, musobanuze, musesengure ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kilo kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero. N'ibibazo tubyature, dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa. Turabasuhuje kandi tubashimiye kuba mwahisemo radio na televiziyo Isango Star nkuko rero mumaze kubimenyera. Uyu ni umwanya w'ikiganiro biravugwa kinyura kuri iyo mirongo uko ari ibiri radio ndetse na televiziyo Isango Star. Kuri radio ni 91 n'ibice bitanu FM, hanyuma televiziyo ni Isango Star. Nanone mushobora kudukurikira munyuze ku rubuga rwacu rwa internet wa_Isango_Star_rawa cyangwa se kuri application ya TuneIn. Aho hose rero muhanyuze mushobora kudukurikira hanyuma mukaza kuduha ibitekerezo ubwo biza kwa bigeze mu mwanya wabyo. Ibitekerezo byo binyura kuri telefone 0785832462. Amisi ndi kumukiza n'ubundi n'utubereye ku birebana nayo mashusho mubona, hanyuma mudemo Kafisi Kirenga natubereye ku bya tekinika. Bombi turaza gufatanya muri ikiganiro. Hanyuma ntatinze rero insanganyamatsiko yayo tugiye kujya mu birebana n'uburezi, ariko by'umwihariko ubumenyi ngiro. Ngira ngo mumaze kumenyera ko hashize igihe kitari gitoya leta ikangurira abantu cyangwa by'umwihariko urubyiruko kwiga ibijyanye n'ubumenyi ngiro mu rwego rwo guhangana n'ikibazo n'ubundi cy'ubushomeri. Abantu biga imyuga n'ubumenyi ngiro bihangira imirimo babasha n'ubundi kwiteza imbere. Ubona yarize ibitari ku isoko ahindura agiye kwiga imyuga hanyuma abashe kwiteza imbere. Ni kubwizo mpamvu rero tuje muri iki kiganiro mu rwego rwo kugira ngo turebe mu by'ukuri intambwe ziri kugenda ziterwa. Igihari gikomeye uyu munsi nuko mu minsi iri imbere mikeya abanyeshuri ba mbere bize imyuga n'ubumenyi ngiro nibwo bagiye kurangiza amashuri yose, icyiciro cya 5 niho birangirira. Abanyeshuri ba mbere nibwo bagiye gusohoka, ubwo turaza kureba n'ubundi bya bindi abantu bakunze kuvuga imisanzu batanga iri hehe. Ngira ngo abo ngabo nibo bashobora kuzabitezweho gutanga umusanzu ufati kurenze bya bindi twagiye tugaruka mu bihe bitandukanye. Hanyuma turaza kurebera hamwe uburyo aba banyeshuri bize, turebe n'uburyo bakuramo ibizamini koko, kubera ko ngira ngo murabyibuka hashyizweho n'ubundi uburyo bwo kwiga ubushingiye cyane buha agaciro cyane abanyeshuri ku gukora kurusha kwiga, kurusha gufata note. Ngira ngo iyo ngiyo niyo nsanganyamatsiko tuza kugarukaho. Reka mbe ncumbikiye ahangaha dufata akaruhuko gato cyane, tugaruke nyuma yako twinjira mu kiganiro kirambuye tunakira abatumirwa bacu. Mudemo Kafisi Kirenga na akaruhuko twakire nuko tunamumariza MTN, hanyuma tugaruke nyuma yaho twinjira mu kiganiro. Hey, nanjye ndashaka ikawa, ariko ntabwo nkunda isukari nyinshi. Bari rushiremo utuyiko 5 twonyine twisukari. Mwama Prestige code yanyu. Turabagabanyiriza 15%. What? Waryoherwa by'agahebuzo hamwe na MTN Prestige. Kirenze ku byiza byihariye uhabwa, ubona bando za internet izo guhamagara n'iza byombi hamwe bikunogeye. Mwangabanyiriza 20%. Nawe urifuza ibyiza byinshi, jya muri MTN Prestige. Kanda akanyenyeri 165 urwego winjire cyangwa uhamagare 165 ku bindi bisobanuro. Here for you everywhere you go. MTN.
ubu wakwishyura byose bikoroheye kandi byihuse na momo peyi. Biroroshye, kanda akanyenyeri 182 urwego ukurikiza amabwiriza. Nta bya kashi, ntayo urenzaho. Ni Ding ding. Everywhere you go, MTN. Turagarutse rero mu kiganiro biravugwa, ntago ntinda cyane, ntago ntinda na gatoya. Reka duhite twakira abatumirwa bacu nkuko twabibasezeranije, hanyuma tuhite dutangira n'ikiganiro. Ku ruhande rwanjye hano turi hamwe na Dr Valentine Uwamariya, uyu ni umuyobozi mukuru wungirije ushinzwe amasomo mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyi ngiro. Dr, ikaze muri studio. Murakoze cyane. Ku rundi ruhande turi hamwe na Leonard Manirambona, uyu ni umuyobozi w'agateganyo w'ishami ry'ibizamini n'ubundi mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyi ngiro cyangwa se Rwanda Polytechnic. Namwe tubaye ikaze bwana Leonard. Murakoze cyane. Nabivuze ibyo tugiye kuganiraho, ariko mbere gato yo kwinjira neza ku nsanganyamatsiko yacu, reka tubabaze Dr, ibirebana n'iterambere ry'imyuga n'ubumenyi ngiro mu Rwanda mbona bihagaze bite mu by'ukuri muri rwa rugendo igihugu kirimo? Murakoze. Ku bijyanye n'imyuga n'ubumenyi ngiro ngira ngo turi ahantu hashimishije, kuko guhera mu mwaka wa 2017 Minisiteri y'Uburezi yavuguruye uburyo bw'imyigishirize y'imyuga n'ubumenyi ngiro ibinyujije icyo gihe mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere imyuga n'ubumenyi ngiro cyo twita WDA. Ariko guhera umwaka ushize inshingano zimwe WDA yari ifite zahawe ikigo ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyi ngiro ariryo twita Rwanda Polytechnic. Mu bijyanye rero n'ibyo iryo shuri rikora, hari kureba imyigire n'imyigishirize y'imyuga n'ubumenyi ngiro mu byiciro byose, kuko nk'uko natangiye mbivuga ni ishuri rikuru rishinzwe kwigisha imyuga n'ubumenyi ngiro. Ariko buriya mu bijyanye n'ubumenyi ngiro tugira ibyiciro bitandukanye, aho duhera ku cyiciro cya mbere kugeza ku cyiciro cya 7. Ubwo rero muri iki gihe iyo mirimo yose, haba kwigisha haba kubaza, birakurikiranwa n'ishuri rikuru ryigisha imyuga n'ubumenyi ngiro. Nkaba navuga ngo rigeze ahantu hashimishije, kuko guhera muri 2017 iyo gahunda itangiye, uyu mwaka tugiye kwinjira mu gikorwa kigiye kuba bwa mbere cyo kubaza abana mu buryo bizemo. Ubwo buryo bizemo nabuvuga ko ari uburyo bujyanye no kwigisha, ariko cyane cyane duha abana umwanya munini wo gukora ibyo biga, aho kwicara mu ishuri bandika bafata mu mutwe, ahubwo ibyo bize mu ishuri bakabishyira no mu bikorwa. Niyo mpamvu dukunda no kuvuga ubumenyi ngiro. Ubwo rero uyu mwaka nibwo bwa mbere, kuko gahunda yatangiye muri 2017 nibwo bwa mbere tugiye gukoresha iryo suzuma kugira ngo turebe koko abana barangije icyiciro cya 5 mbere yuko binjira mu cyiciro cya 6 n'icya 7. Icyiciro cya 6 n'icya 7 ni kuri IPRCs. Ubwo rero mbere yuko binjira mu cyiciro cya 6 n'icya 7 bagomba gukora ibizamini bisoza icyiciro barangije. Nibwo bwa mbere tugiye kwikoresha, ngira ngo niyo mpamvu mvuga yuko turi ahantu heza, kuko tugiye kubona umusaruro wa mbere uvuye muri ayo mavugururwa. Murakoze cyane, ngira ngo birasobanutse. Dusubire gatoya mbere y'ubundi yo gukubita ku bizamini, turebe bwana Leonard dufashe turebe uburyo ki aba banyeshuri n'ubundi bize muri ubwo buryo bushyashya bubasaba gushyira mu kwiga bakora cyane kurusha kwandika, hanyuma duhite tuza tujya ku buryo ibizamini noneho bizakorwa. Bwana Leonard. Murakoze. Mbere ya 2017 uburyo ki abana bigaga muri systeme ya TVET, wasangaga icyo twakwita teori arizo nyinshi tugereranije nka 70%, ugasanga umwana yiga mu buryo bwa teori, 30% ugasanga ari bwo bumenyi ngiro nyabwo. Ariko nyuma ya 2017 imyigire n'imyigishirize bihindutse mu kijyanye twabyita ngo competence based training, no kuvuga ngo za teori zabaye nkeya, ahubwo bisa nkaho bibaye nka 30%. Noneho ubumenyi ngiro nyabwo bisa nkaho
twajyanisha na 70%. N'ikindi navuga uburyo bwo kwigisha bwarahindutse. Mbere wasangaga ari umwarimu ari imbere umwana akurikira umurongo umwarimu amuhaye, ariko uburyo buvuguruye ni uburyo usanga bushingiye ku munyeshuri yuko nawe hari ibyo ashobora kuba afite. Twabyita ngo umwarimu ababaye nka facilitator, ku buryo usanga nawe aho umurongo umwana, ariko nawe umwana ashobora kugaragaza nawe ibyo afite. Bitandukanye na kera umwarimu yamubwiraga ngo kora iki akaba ari byakurikira, tutitayeho yuko nawe hari ubundi bumenyi ashobora kuzana bishingiye cyakindi. Ku buryo ureba ibi ngibi bifite umusaruro ufatika, ari nabwo umuyobozi mukuru yatubwiye ngo hari umusaruro duteganya mu minsi iri imbere, ku buryo n'ubu buryo ni uburyo bushingiye ku cyo twakwita labor market, igikenewe ku isoko ry'umurimo. Ngo ubu buryo bwaje bushingiye ku gikenewe ku isoko ry'umurimo, ku buryo ibyo umwana yiga aramutse agiye hanze usanga biteje ikintu gifatika twaganisha ku iterambere ry'igihugu. Cyane ko uzi yuko umutungo wa mbere igihugu gifite ari abaturarwanda. Rero abaturarwanda bafite icyo twakwita ubumenyi ngiro, byafasha igihugu bikagabanya ubushomeri, bigatuma wa wundi wize ashobora kwihangira umurimo, bikihutisha ubukungu. Murakoze cyane. Hanyuma ngira ngo noneho tugende gahoro gahoro twinjira neza muri iki kiganiro. Hanyuma ibizamini bya mbere bigiye gukorwa mbere yo kujya ku matariki n'ibindi, wenda n'uburyo nagira ngo mudufashe uburyo bizemo koko ni bushyashya, bisobanuye ko n'uburyo bwo gukora ikizamini butandukanye. Dr Valentina mudufashe, noneho ibizamini byo bizakorwa bite mu by'ukuri? Tubyinjize tubizane mu buryo bufatika, wenda dutanga n'ingero, umwana wize mekanike urugero bazamuzanira moteri simbizi, mudufashe muduha n'ingero zifatika z'uburyo ibizamini bizakorwa. Yego murakoze. Ibizamini bigiye gukorwa biri mu byiciro bibiri. Hari icyiciro cya mbere kijyanye n'ibikorwa nyirizina bwa bumenyi ngiro twavugaga, aho abana bazagaragaza icyo bazi gukora. Hakaba n'ikindi cyiciro cya kabiri, noneho icyo ubasha gukora ubasha no kugisobanura. Hazabaho n'icyiciro cya kabiri cy'ibizamini byanditse. Ariko ndahera ku kizamini cya mbere, ari nacyo tuzatangira mu cyumweru gitaha, kijyanye n'ibizamini by'amaboko. Nk'uko Leonard amaze kubisobanura, uko bize ni nako bazakora ikizamini. Yenda reka ngaruka inyuma kuko n'ubundi ayo mashuri y'imyuga n'ubumenyingiro ntago atangiye ubu, ahubwo yari ariho. Uko byagendaga mbere rero n'ubundi icyo kizamini cy'amaboko cyabagaho. Ariko uko cyagendaga abanyeshuri bateguraga imishinga mbere y'igihe. Noneho hakaza abo twita abasesazwa, ni nk'abaje gusuzuma, bakaza noneho umwana akabasobanurira icyo yakoze, ariko yaragiteguye mbere y'igihe. Yego. Ubu ngubu rero ubwo buryo bwarahindutse, kuko hagiye hagaragaramo intege nke. Hari n'igihe kuko babikoraga bafatanije n'abarimu, ntibashoboraga kumenya uyu mushinga ni umunyeshuri koko cyangwa harimo n'amaboko y'umwarimu. Ubu ngubu rero ikintu tuzakora mu bijyanye n'icyo kizamini, aho bitandukaniye, umunyeshuri azaza asanga ibikenerwa hariya ku gikorwa runaka tumusaba gukora. Tumuhereze ikibazo gisobanura neza igikenewe kuri we. Naguha nk'urugero, niba dushaka kubaza aya meza, yego, uvuga ngo umunyeshuri agomba kumenya n'ibihe bikoresho nkeneye. Reka nsubire inyuma gato, agomba kumenya ngo ndahera he. Niba asabwe gukora ameza ateye gutya, icya mbere ndahera he. Yego. Icyo twita process, ndahera he. Icyo kizahabwa amanota. Hakurikireho ibikoresho nkeneye ni ibihe, kumenya kubitoranya nabyo bihabwa amanota. Hakurikireho noneho ukubikoranyiriza.
byubahirije ibipimo biri mu kibazo yahawe. Bivuze ngo umwana azaza ahabwe icyo kibazo, ajye hariya ashaka ibikoresho atangira akore. Ntabwo bazagaruka kureba icyo yakoze ejo cyangwa ejo bundi. Ibyo agenda akora byose bizajya bihabwa amanota, ku buryo umwana ashobora gukora amasaha 3, 4, 5. Bivuze ngo ubwo ngubwo hateganijwe n'ibikoresho bizakoreshwa kugira ngo abo bana babashe gukora icyo kintu. Abarimu bazababaza bari 3, hakiyongeraho n'undi wa 4 twita uwo hanze cyangwa se external assessor. Ayo manota rero yose azahabwa umwana n'abo bantu 3 batandukanye, niyo azateranywa noneho akagaragaza uyu mwana ashoboye gukora iki ku kigero iki n'iki. Hanyuma ibijyanye n'ibyanditse byo n'ubundi byateguwe hashingiwe ku nteganyanyigisho, hanyuma bikazakorwa nyuma mu kwezi kwa 11. ngira ngo bishobora kuba wa mugani birimo ukuntu bizagaragaza ubumenyi cyangwa se ubushobozi bw'umunyeshuri. Ariko bwana Leonard mudufashe n'ubundi kumva ibintu n'urugero nk'uko bavuze bati umunyeshuri aje gukora aya meza, ni birumvikana aya meza ashobora kuba kugira ngo amere neza ashobora kuba yakorwa igihe cy'iminsi 3 cyangwa 4, undi azabikora mu gihe cy'amasaha 3. aho ngaho ntabwo mwumva ko hashobora kuzabamo n'ubundi impamvu n'ubundi yatuma ubumenyi bw'umunyeshuri butagaragara neza mu by'ukuri igihe ikibazo cy'igihe. urakoze. n'uburyo ki ibibazo biteguye, burya iyo umwarimu agiye gutegura kenshi abanza nawe akagikora, akareba ikijyanye n'umwanya bifata igihe kingana gite. Ibyo byose nabyo byaratekerejwe. Ntabwo ari ukuvuga ngo wenda bamuhaye aya meza yakagombye gukora icyumweru mu masaha 3, ariko uko amasaha ashingiye bijyanye n'igikorwa umwana azakora. Hari ushobora kuzakora amasaha 4, amasaha 5, amasaha 6 bijyanye n'icyo agiye gukora. Ndashima neza ku rugero warutanze wabanje bijyanye na mekanike. Kera twari tuzi mu ishami rya mekanike ngo umuntu n'umu AD muri mekanike, ariko waba ufite imodoka yawe ifite ikibazo cy'amashanyarazi ubwawe ntumenye ngo ndayihande biragenda bite. Muri iryo vugurura rero ry'imyigire n'imyigishirize, iyo gahunda yaratandukanijwe kugira ngo nanone wa wundi ukeneye ubufasha amenye ahagana. Kera yari mekanike automobile, ariko ubu muri iyo mekanike automobile yabyawemo nabyita amashami 3, nabyita isa nko nka specialisation, reka tubyite gutyo. Usanga mu mwaka wa 6 ariyo REKF level 5, ari nabo bagiye gukora, hari bazakora ari nka mu bwoko 3. Haro akenshi hanze bakunze kwita ngo amawaya, ni icyo bita auto electricity and electronics, ku buryo nicyo cyonyine azi amenyereye gitandukanye na transmission. Uyu nguyu we azaba ari transmission control, none undi we nibira bya deboserage kugorora. Urumva ko mbere yari umuntu umwe mu bintu 3, ku buryo nawe ubwe byamugoraga kumenya icyo yumva, ku buryo nawe wundi ukeneye service ntamenye se uriya muntu afite koko competence yo kunkorera ikintu. Ariko ubu n'uburyo k'ibizamini biteye bijyanye n'uwo muntu ukenewe ku isoko ry'umurimo, ku buryo uwo wakenera wamenya aho ugana. Ku buryo tuvuge uburyo ki ibizamini biteguye ni nk'uko abana bize. Tuvuge nk'umwana n'urugero natanga, umwana wize gukora nk'amashanyarazi y'imodoka na electronique, bakamwereka imodoka hariya wenda harimo amafote, noneho we akagenda agasuzuma iyo modoka bijyanye n'icyo yize, kugira turebe ko neza bya bindi yize ashobora kuzabikora ku isoko ry'umurimo. Nuko bizamini biteye. Ukasanga tuvuge n'umuntu wize bya transmission, ya modoka ifite ikibazo cya transmission akamenya kumenya ikosa aho riri no kurikosora, ku buryo nk'abana bize mu buryo butandukanye usanga akenshi kera
twavuze yuko iyi myigishije izafasha kwihutisha iterambere ry'igihugu. Wasangaga kera nk'abashaka gushora imari mu gihugu batamenya ngo ubushobozi bw'abaturage bijyanye na job occupation. Nk'ubu mu mashanyarazi wumvaga umuntu ngo yarize amashanyarazi electricité, ariko ntumenye se n'amashanyarazi y'imirasire n'amashanyarazi yo mu nganda nayo mu nzu. Ariko ubu ibyo byose biratandukanye ku buryo azajya ku isoko na wa wundi ugiye ashaka serivisi amenya uwagana, bitandukanye na bya bindi bya kera umwana yigaga imyaka 3 akabasha kubona icyo twakwita impamyabumenyi ariyo diplome. Ariko ubu uburyo ki gahunda ziteye ni modular system, yiga ikintu modire runaka mu gihe runaka akakibazwa, yego iyo modire ikaba igiye ku ruhande agakoreshwa ikizamini ngiro kijyanye n'iyo modire, yego ni nabwo rero niyo sura iki kizamini giteyemo, bigaragaza ngo ubundi profile uyu mwana najya ku isoko ry'umurimo, icyo isoko ry'umurimo rimukeneyeho ni ikihe. Rero ibizamini tugiye gutangira mu cyumweru gitaha niyo sura tugiye kureba koko uwo mwana byitwa ko yakagombye kuba ari uyu nguyu ufite icyo yamarira isoko ry'umurimo muri iyi sura. Rero nicyo iryo suzuma rishingiye kuri ibyo bijyanye n'ayo mashami yavuguriwe akenewe koko ku isoko ry'umurimo. Murakoze cyane. Hari ikibazo nkunda kwibaza iteka bije mu bintu nk'ibi ngibi byo kwiga ubumenyi ngiro kimwe no gukora ibizamini, ubwo nacyo wenda kiraza kuziramo. Nyamyibaza aho nashoboye kugera biga urugero rwo mu bijyanye n'ubwubatsi, barubaka, hari aho bagera batera intambwe ugasanga bagerageje kubaka igikuta, sima baravanze, umucanga, amatafari bakagerekeranya ugasanga urukuta ruri aho ngaho. Nashoboye kugera hatari hamwe hatari na habiri, wasangaga bagarukira ku rukuta. Iyo umunyeshuri yiga charpente, gushyiraho igisenge, gusakara inzu, byo bigenda bite mu by'ukuri? Simbizi, nkunda kubyibaza, nkumva nyine numva ko sindabasha kugira aho bagikora, aho nabashije kubona n'ubundi nabagikoreye hasi, kandi kugikorera hasi no kugikorera ku nzu ni ibintu bibiri ntekereza ko bitandukanye. Valentina, sinzi niba mwadufasha kuri icyo kintu kibigenda bite. Ntekereza ko n'ibizamini nk'ibi ngibi bizaba birimo, kuko ndabivuze na za mbogamizi abanyeshuri bahura nazo igihe nabwo numvise ari uburyo mukoresha kubohereza mu bigo bisanzwe bikora ibyo bari kwiga, niba ari aho bubaka mukabohereza ku shantiye bubaka, n'ubundi bakareba bakanakora, ariko n'ubundi hakaza imbogamizi nazo tuza kureba. Wenda mwatubwira kuri ibyo bigenda bite? Murakoze. Nk'uko yabivuze, buriya mu by'ubwubatsi nabwo habamo ibyiciro bitandukanye. Habamo abiga kubaka izo nkuta nk'uko bivuga, hariho abiga icyo gisenge. Iyo rero ari babandi biga nk'uko babivuze, abenshi bagiye usanga bubaka inkuta n'ibindi, ariko na cya gisenge niba ari cyo bagezeho barayizamura na cya gisenge bakagishyiraho, yenda ntabwo bagize amahirwe yo kuhabona. Ikindi nk'uko mwari mubivuze, twahaye umwanya munini icyo bita kwimenyereza ku murimo. Yego. Ubundi mu myaka yashize babikoraga rimwe mu icyiciro iki cy'imyaka 3 tuvuga, ariko buriya buri mwaka niba arangije icyiciro cya 3 aragenda, icya 4 agende, iyo biri icya 5 agende, ku buryo nabyo bifite amasaha menshi. Icyo atabashije kubona mu ishuri akibona hahandi yagiye gukorera, ku buryo tuba twizeye ngo ibice byose bijyanye n'amasomo yize, icyo ataboneye ku ishuri yakiboneye mu ruganda cyangwa se muri kampani yagiye gukoreramo. Muravuga muti imbogamizi zo kubona aho bimenyereza, izo zo zirahari nta n'uwabihakana, ariko icyo dukora ni ukwegera abafite izo nganda cyangwa abafite ibyo bigo bishobora gutanga iyo gahunda, cyane cyane ko usanga abashoboye kwakira abanyeshuri ari bake ugereranije n'umubare w'abanyeshuri tuba dufite. Ubu ngubu turi no kuvugurura ku buryo abanyeshuri bose batazajya bagendera icyarimwe, kuko iyo bagendeye icyarimwe usanga n'aba bandi babakira kubakira bibagora, ku buryo guhera mu mwaka utaha tuzajya tubohereza mu byiciro bitandukanye, ariko tunahereye no ku masezerano twagiranye na bya bigo, kugira ngo aribo tutababangamira, kuko urumva iyo bagiyeyo baba bagiye kwiga nabo, kugira ngo tutababangamira mu kazi kabo,
ariko no kugira ngo n'abacu babone icyo bakeneye. Yenda hano nakongeraho n'iyindi gahunda, hari igihe twohereza abana mu kigo runaka ariko nta muntu uhari ufite ubumenyi bwo kumwigisha, ku buryo nta bushake buke afite bwo kumufasha kwiga ibyo akeneye kwiga, ariko nta bushobozi abifitiye. Dufite indi gahunda rero nanone yo gukorana n'inganda n'ibigo bitandukanye, kuduha abantu bazajya badufasha muri iyo gahunda, abo twita in company trainers. Iyo gahunda nayo hamwe n'abafatanyabikorwa bacu turi guhugura abantu benshi batandukanye bazajya bafasha abanyeshuri igihe bagiye muri iyo gahunda yo kwimenyereza, kugira ngo byose bikurikize ya nteganyanyigisho dufite. Ariko uko bimeze bitewe nkuko yabivuze ngo twigisha modular system, ushobora kubaho wageze bari bageze kuri module ijyanye n'urukuta. Ubwo ubutaha nitugera ku gisenge hari ahantu twabibonye tuzakubye kara nacyo ujye kukireba. Ubwo niba wenda mbere yo kugira ngo Bwana Leonard agire icyo yongeraho, niba nabyumvise neza, uwize kuzamura urukuta ubwo nicyo cyonyine abazi, ntabwo abazi gushyiraho igisenge, cyangwa nanone uwize igisenge ntabwo abazi iby'urukuta. Sinzi ku buryo abantu bombi bunganirana, nagira ngo mudufashe hanyuma igire n'icyo wongeraho. Urakoze, reka mufashe mwunganira umuyobozi kuri urwo rugero rwiza rutanze. Nagira ngo usobanure uburyo ki iyo myaka itandukanye. Kera ibyo ngibyo wari uvuze bigaga mu cyo bitaga construction, ariko ubu construction yatandukanijwe mu buryo butandukanye. Hari icyo bita ubu ngubu masonry, niyo nzira twabona kuko kijyanye na construction. Noneho hakazaho icyo bita interior painting and interior design, n'ikindi cya surveying, gusiga amarangi no kumenya za decoration zijyanye no mu nzu, ku buryo wavuga ngo iri rangi akakubwira oya iyi nzu yawe ijyanye n'aya marangi, ku buryo yakubwira iyi salon yakagombye kujyana n'ibi, akanabishushanya muri ya za AutoCAD, muri icyo kijyanye na interior design and painting. Ari naho kera muvuga ngo abantu b'abatopographe na surveying nayo ikazamo. Ngarutse ku rugero rwiza rutanze ngo wageze ahantu ugasanga abantu bari kuzamura inkuta, ubundi umwana agitangira intambwe ya mbere mu cyo bita RIKF level 3 ari wo mwaka wa 4 tumenyereye, aba nasohoka icyo tumukeneyeho ni ikihe? Nicyo bita masonry, n'ubufundi, kuza kumenya itandukanirizo ry'ibikenewe mu kuzamura urukuta, aricyo twakwita bricklaying, ku buryo bizira bya plastering ni masonry yonyine, nta simari irimo. Ariko iyo ageze mu cyo bita mu wa 4 aba yinjiye mu cyo bita concrete masonry. Ni ukuvuga ngo wa wundi hari urwego yari arimo, hari urundi rwego agiye gukena. Ni ukuvuga ngo wowe nugera ku isoko ry'umurimo ukeneye gusa wa wundi uzamura urukuta, uzamenya aho umukura, uzamenya n'urwego arimo. Noneho mu mwaka wa 5 ariyo bita RIKF level 4, ni wa wundi uzi ibijyanye no kuvanga isima, ni ku rwego concrete, ku buryo wabyira ngo kuko inzu yawe ikeneye urwo rukuta, ariko hari igihe usanga ari amapillars, ese uburemere bw'iyi nzu akakubarira akavuga ngo bikeneye kuvanga isima kugira ngo ibashe gukomera. Ntabwo ari wa wundi wo mu mwaka wa 4, ubu tugeze wa wundi wo mu wa 5 ashobora no kuyobora wa wundi, kuko nuvuga ngo kuri uru rwego afite ubumenyi bujyanye n'ubw'uyu nguyu, ku buryo ashobora kumuyobora akamubwira ngo uru rukuta rwagombye kugenda gutya, ariko bijyanye n'ubu bushobozi dukeneye kuri iyi nzu. None iyo tugiye none mu mwaka wa 6 ariyo RIKF level 5, ni icyo bita building construction, uvuga ngo ni bya bindi noneho byose bikenewe ku nzu. Ari no haza rero bya bindi wavugaga bya charpente, akamenya ngo charpente yakagombye kuba ifite ubushobozi n'ubu. Ariko aho ngaho rero nk'uko uzi inzu yuko ikenera umunyamashanyarazi, ikenera uwo ari wese, ahita yiyambaza uwo bita carpenter, wa wundi muri carpentry. Niba koko charpente yiwe iri buze mu kijyanye n'imbaho, ariko niba iri buze mu bijyanye n'ibyuma azajya ku mu welder. Ndetse bose nuvuga ngo ya nzu hari abantu batandukanye bijyanye
na ya mirimo itandukanye. Ubu ngubu niyo mpamvu twakubwiraga ivugurura rigiye gufasha cyane kuzamura imbaraga z'igihugu, kuko hari abantu benshi bari bakenewe ku isoko ry'umurimo bagiye kugaragara kandi isoko rikeneye. Murakoze cyane, ngira ngo birasobanutse. Hari ikindi kintu tuza kungenza kubaza ubwanjye numva ntasobanukirwa, sinzi umwaka wa 6 level ya 5, si ibyo bintu muraza kudufasha kubyumva tubashe kumva ibyo ari byo ibirebana n'ubumenyi wenda umunyeshuri bafite kuri buri cyiciro. Twagiye tugerageza kubigarukaho mu buryo butandukanye. Hanyuma nagira ngo Madame Valentine mudufashe kuri icyo kintu, wanze mudusobanurira wa mugani imyaka ikurikirana gute. Umuntu ari muri ngo mwaka wa 4 ngo level ngo ni ya 3, ngo uri mu mwaka wa 6 ngo level cyangwa se si level ngo ya 5, si ibyo byo bitandukana gute? Mudufashe kubyumva kugira ngo n'ubundi icyo bamaze kubishingira. Yego, murakoze cyane. Nkuko nababwiye muri TVET dukoresha ibyo twita ibyiciro. Yego, buriya dufite icyiciro kuva ku cyiciro cya mbere kugeza ku cyiciro cya 7. Icyiciro cya mbere rero murabizi ko mu gihugu hari abantu bazi umwuga ariko batagize amahirwe yo kujya mu ishuri. Yego, abo ngabo tubongereraho ikintu gito bakabona nabo yampamyabumenyi ijyanye n'icyiciro bariho. Abo ngabo rero niba wundi utarageze mu ishuri hazamo n'abatazi gusoma no kwandika. Hari integanyanyigisho rero ziba zihari zabateganirijwe abo ngabo, nabo bakaba babona urupapuro berekana igihe bagiye gushaka akazi. Icyo ni icyiciro cya mbere. Haza icyiciro cya 2, niba abandi bacikije amashuri akarangiza agatangira nk'amashuri yisumbuye agera mu 2 agahagarara. Uwo nguwo rero tumwongeraho bwa bumenyi yari kuba afite kugira ngo azarangize icyo twita icyiciro rusange, ariyo twita O level cyangwa tronc commun. Uwo nguwo nawe abona certificate y'icyiciro cya 2. yego, none icyo gihe amaze kuyibona ni nkaho yabonye ibyo yaburaga kugira ngo abe yakwinjira yarangiza icyiciro rusange, noneho yinjire mu cyiciro cya 3. yego. Ubundi icyiciro cya 3 kinjiramo abarangije icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye. Yego, icyo twita O level cyangwa tronc commun. Muri TVET rero iyo winjiye muri TVET abajya mu mashuri rusange tuvuga ngo bagiye muri segonderi ya 4, ya 5, ya 6. Muri TVET segonderi ya 4 ihuye n'icyo twita icyiciro cya 3. Segonderi ya 5 ihuye n'icyo twita icyiciro cya 4. yego. Segonderi ya 6 mu mashuri rusange ihuye n'icyo twita icyiciro cya 5 aricyo level 5. Mu magambo make ibizamini bigiye gukorwa nabarangije icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye. Icyiciro cy'amashuri yisumbuye tugereranya na A level cyangwa se segonderi. Ibindi byiciro cya 7 numvise mugeza ku cya. Iyo rero urangije ubwo urumva abangaba barangije icyiciro cya 5, iyo ari muri mu bumenyi rusange binjira muri za kaminuza. Bivuze ngo nabo barangije icyiciro cya 5 muri TVET bahwanye n'abandi barangije senior 6 bafite uburenganzira bwo gukomeza kwiga. Icyo gihe binjira muri za IPRCs. IPRC icyo twita icyiciro cya 6 ni diploma. Ikaba yigwa imyaka 2. Buriya tugiramo ibyiciro 2 muri IPRC. Yego. Iyo wize imyaka 2 muri IPRC ubona diploma. Wakongeraho undi mwaka umwe aricyo cyiciro cya 7 ukabona advanced diploma. Niyo mpamvu rero muri TVET tugira ibyo byiciro guhera kuri 1 kuzageza kuri 7. Buriya tugiye nko mu burezi busanzwe nko muri kaminuza zisanzwe bo biga biterwa ariko na gahunda yari biga imyaka 4 cyangwa 3 bakabona icyo bita bachelor. Twe rero ya myaka 3 muri TVET tubona icyo twita advanced diploma ariyo IPRC. Okay, biragenda bisobanuka. Ubwo twari tukiri cyane ku bizamini bisaba abanyeshuri n'ubundi gukoresha amaboko, ibizamini by'amaboko cyangwa se pratique abantu babimenyereye.
nsubire inyuma gatoya bwana Leonard ku birebana n'ubwo buryo bwo kwimenyereza Dr Valentin abigarutseho muri gukorana n'ibigo by'abikorera cyane cyane kugira ngo mubonemo abantu n'ubundi bashobora kuzajya bafasha abanyeshuri kubakurikirana. Hanyuma tuze wenda icyo kuvuga ngo abanyeshuri ni benshi ugereranyije naho bajya kwimenyereza, icyo cyo wenda tukirenge ababashije kuhabona. Ababashije kuhabona uburyo bakurikiranwa mu by'ukuri hari ibintu, hari imbogamizi zikunze kugaragaramo, ugasanga bitewe n'uburyo umunyeshuri yize. Urugero aje hano, mu rugero mfasha aje hano muri Isango Star aje kwimenyereza kamera n'urugero, hanyuma cyangwa se agiye ahandi runaka agiye kwimenyereza icyo ari cyo cyose, ku buryo usanga umumenyereza arabanza akamureba akabona hari ibintu yagakwiye kuba azi ariko atazi. Ibyo ngibyo bikamutera impungenge zo kuvuga ngo uyu munyeshuri mbona udasobanukiwe cyane ibintu, kumuhereza igikoresho cyanjye urugero cya miliyoni, urugero 8 cyangwa se cya miliyoni cyangwa se imashini ya miliyoni 20 ntabwo biza guteza ikibazo. Ibyo bigatuma n'ubundi by'umunyeshuri yagakwiye kuba akora ahava atabikoze. Kubera iki? Kubera ko bamugira impungenge bavuga bati abantu baracyaza n'ubundi badafite ubumenyi bagakwiriye kuba bafite ku rwego bariho. Iyo mbogamizi bwana Leonard mujya muyimenya nanone mu byo kuyikoraho byo yego mwabaye nk'abivugaho, ariko se murayimenya mu by'ukuri ntabwo bizatuma n'ubundi hari abanyeshuri basohoka hari ubumenyi badafite nk'abagiye kurangiza iki cyiciro. Niba barahuye n'iyo mbogamizi ntabwo mwumva ko bishobora kuzatuma bajya hanze ku isoko ry'umurimo hari ibyo batazi? Urakoze Manuel. Kuri icyo kintu kijyanye n'imbogamizi nabifata mu buryo bubiri. Icya mbere ni uko isoko ry'umurimo ntabwo ririyumva neza ubwo buryo bushya bw'imyigire n'imyigishirize, ku buryo bwagira icyizere yuko wa wundi uje hari icyo yabafasha, hari ibyo afite, ku buryo noneho kuri we akeneye noneho kubihuza koko, niba koko ibyo yize bihuye koko na hariya ku isoko ry'umurimo agiye kwimenyereza. Izo mpungenge ziracyahari, ariko turabizeza neza yuko bizagenda bigaragara gahoro gahoro n'urugendo bijyanye n'icyo nabo ubwabo bazagaragaza bashoboye ku isoko ry'umurimo, kuko hari ibihamya byinshi bigaragaza yuko abo bana hari ibyo basigaye bafite bitandukanye n'ibyo kera ku rwego rw'abo ngabo bari bafite bagaragaza ku isoko ry'umurimo. Kuko urebye bahabwa, nk'uko umuyobozi yabivuze, basigaye bahabwa umwanya munini wo kujya kwimenyereza, ahubwo izindi mbogamizi ni ukubona aho bimenyereza no kubemera yuko bajyayo. Hari bamwe banga kubakira, hari ibyo nigeze kubona nk'abiga iby'amahoteli ngo ntabwo bakwimenyereza baracyari abana. Icyo kintu nagira mvuge yuko Minisiteri y'Umurimo icyo kibazo yaragikemuye cyane, amategeko arasobanutse, ahubwo ikibazo twasaba private sector yuko nayo yadufasha kumvisha neza abo ihagarariye uburyo ki bashobora kudufasha muri icyo kintu kijyanye n'imyigire n'imyigishirize, kugira abana koko babashe kwisanzura bakore, na ba bandi baje basanga babafate nk'aho babakeneye ubufasha ku buryo bagera kuri cya kindi leta ikeneye kuri wa mwana, na wa mwana koko nawe abashe kubona yuko ibyo yize, kuko yagiye kuhiga abenshi bamubwira ngo ariko ushobora kuba warataye inzira, ariko ibyo agaragaza ku isoko bitandukanye kuko na bya bindi bya kera, kuko ubu ngubu kera bavuga ngo umwana w'umufundi ngo arabwirwa ntaburara, ariko ubu hari slogan bijyanye n'icyo nakwita hands on skills ikimaze kugaragara, kuko hari na programme ya leta yitwa NEP imaze gutanga ikintu gifatika cyane muri uru Rwanda, ku buryo basigaye bavuga ngo ahubwo umwana w'umunyarwanda arya 3 ku munsi. Bishatse kuvuga ngo umubyeyi we kubera bwa bumenyi ngiro afite afite ubushobozi bwo gufasha umuryango we. Bishatse kugaragaza yuko niba koko umwana w'umunyarwanda arya 3 ku munsi, bivuze yuko n'ibibazo mu ngo, ibibazo mu gihugu bijyanye n'ubukungu, mu kijyanye n'iterambere ry'igihugu bizihutishwa.
ikindi ngarutse kugira nunganire umuyobozi kuri bya bindi by'amalevuzi wavugaga naguha urugero nkora nko mu Gakiriro hari abantu benshi bazi umurimo ariko badafite certificate ushobora kubaza ngo ese abo bantu bari ku ruhe rwego rw'ubumenyi ngiro level 1 nk'uko umuyobozi yabivuze nicyo twakwita foundation level igihugu WDA na Rwanda Polytechnic hari amasezerano afitanye n'ama-association y'abanyamwuga nabyita nka za Stekoma Stekoma yo ifitanye ni association y'abantu bubaka hari icyo twakwita ngo icyo bita recognition of prior learning hari umuntu ufite ubumenyi ariko ntabwo afite gihamya yuko buriya bumenyi ufite ese twabigenza gute uwo ngo rero niyo abandi bakoresha iyo suzuma bumenyi dushingiye kuri ayo masezerano akahabwa ya certificate kuri level 1 tutitaye ngo azi gusoma oya ariko icyo dukeneye ni bwa bumenyi bukeneye ku isoko ry'umurimo aho ni rwa rwego rero rwa level 1 itandukanye na ya level 3 nkuko yabivuze ni wa wundi uvuye mu kiciro rusange aje mu cyo twakwita formal education ariko za informal ni bwa buryo bwo gufasha abandi bari ku isoko ariko kugira ngo nawe kuko ntabwo isoko rirangiriye muri uru Rwanda ashobora kujya hanze y'igihugu kugira koko agaragaze yuko abishoboye hari igipapuro kigaragaza yuko abishoboye hari urwego rugomba kwemera yuko koko bwa bumenya bufite ni muri urwo rwego n'abandi nk'abangaba baba batarize iyo bakoreye training certificate babona iba iri kuri urwo rwego ariko izo nzego zindi nk'uko umuyobozi yabivuze ni muri formal education murakoze cyane reka dusabe akaruhuko gatoya mu Kafisi Kirenga hanyuma nyuma yaho turagaruka dukomeza n'izindi ngingo turaza kureba uburyo ibizamini bizakorwa tukaba twabigarutse ariko dushobora kongera gukomoza ku cyo twaba twasize inyuma turaza kureba abanyeshuri imibare y'abanyeshuri n'ubundi bagiye gukora ibi bizamini turaza kureba n'uburyo naho bazabikorera byose hanyuma tukomeze n'ikiganiro turaza kwakira ibitekerezo byanyu mu kanya gato ndabona tugenda dusatira iminota yo kubyakira biraza kunyura kuri telefone 0785832462 akaruhuko gato hanyuma tugaruke nyuma yako dukomeza. Hey, nanjye ndashaka ikawa ariko ntabwo nkunda isukari nyinshi barira ushiremo utuyiko 5 twonyine twisukari. Mwama Prestige code yanyu turabagabanyiriza 15%. What? waryoherwa by'agahebuzo hamwe na MTN Prestige kirenze ku byiza byihariye uhabwa ubona bando za internet izo guhamagara n'iza byombi hamwe bikunogeye Mwangabanyiriza 20%. nawe urifuza ibyiza byinshi jya muri MTN Prestige kanda akanyenyeri 165 urwego winjire cyangwa uhamagare 165 ku bindi bisobanuro. Here for you everywhere you go. MTN. Ibyo
ubu wakwishyura byose bikoroheye kandi byihuse na momo peyi. Biroroshye, kanda akanyenyeri 182 urwego ukurikiza amabwiriza. Nta bya kashi, ntayo urenzaho, ni Ding ding. Everywhere you go, MTN. turagarutse mu kiganiro tujya mu gisa n'ikindi cyiciro niba ariko nabivuga ariko ntekereza ko turacyari muri wa murongo n'ubundi twagarutse cyane ku birebana n'abanyeshuri bakora ibizamini bari ku rwego rwa 5 cyangwa se icyiciro cya 5 ariko ndabona muvuga icyiciro cya 3 n'icya 4 nabo barateganyijwe gukora ibizamini abangaba bo bite ibizamini bakora byo biteye bite nabone nka biriya cyane kumva ko byanze bikunze nabo maherezo bazagira kuri iki cyiciro cya 5 n'ubundi. Yego murakoze nkuko mubivuze uyu mwaka hari irindi suzuma rizakorwa ritari risanzwe aho Minisiteri y'Uburezi yasanze ari ngombwa yuko hagomba gukurikiranwa n'imyigire n'imyigishirize guhera ku byiciro bitandukanye nta nubwo ari TVET gusa buriya mu gihugu cyose no mu guhera muri primaire ya mbere kuzageza mu ya 5 kubera ko ya 6 yo ibigiye gukora ikizamini cya leta ndetse hakaba nabo muri secondaire abarangije icyiciro O-level kibarimo n'abarangiza senior 6 kimwe n'abarangiza level 5 bafite ibyabo bateganijwe bya leta ariko ibindi byiciro byose yewe ni n'icyemezo cyafashwe n'inama y'abaminisitiri mu kwezi kwa mbere uyu mwaka ko bagomba gukurikiranwa imyigire y'abana ku byiciro byose bitandukanye igihe iryo kurikirana rizajya riba ku buryo bukurikira igihembwe cya mbere bazajya babaza ku ishuri nk'uko bisanzwe basoza igihembwe cya kabiri hagategurwa ikizamini ku rwego rw'akarere niba abana biga bimwe bakabazwa ikizamini kimwe ariko bikabera ku rwego rw'akarere raporo y'isuzuma ikoherezwa ku rwego rw'igihugu kugira ngo barebe ahari ibibazo hanyuma ku gihembwe cya 3 kizajya gikorwa n'ubundi ku rwego rw'igihugu ni ukuvuga ngo umwana wiga masoneri muri Nyarugenge ku cyiciro cya 3 azakora ikizamini kimwe n'umwana wiga Nyagatare n'umwana wiga Rusizi n'umwana wiga Huye. Noneho ibyo ibizavamo bihurizwe hamwe muri TVET ubwo bizajya biza ku rwego rwa Rwanda Polytechnic turebe tugereranye uko abanyeshuri bagiye batsinda hanyuma tube twatanga inama cyangwa se ubwunganizi aho bukenewe aho kugira ngo tujye dutegereza ko abana barangiza icyiciro tubone habayemo intege nke kandi tutarakurikiranye mu byiciro byose niyo mpamvu haje iyo gahunda uyu mwaka rero twagira ngo tumenyeshe ko ibizamini bisoza icyiciro cya 3 n'icya 4 nabyo bizakorerwa isuzuma ryo ku rwego rw'igihugu aho abana biga bimwe mu gihugu bazakora ikizamini kimwe. Yego murakoze cyane hanyuma ngira ngo tujye noneho kubirebana naho ibizamini bizakorerwa ese abanyeshuri bazakora bo barangana iki bwana Leonard mwadufasha. Yego murakoze urebye muri ibizamini ngiro tugiye gutangira ku matariki itariki 6 muri duhereye ku cyumweru hazatangira amanama ku rwego rw'uturere abakozi bacu n'abandi mbese abagiye gukurikirana isuzuma none ku buryo kuwa mbere ibintu byose bazaba barabishize ku murongo ku buryo kuwa mbere abambere batangira kwinjira mu gikorwa cy'ikizamini ariko bizamara ibyumweru 3 bizageza ku itariki ya 26 kubera kwa kundi za mpungenge wari ufite uvuga ngo ese umenye ngiro ikijyanye n'umwanya bite icyo kintu kijyanye n'umwanya twaracyitaye ku buryo byose birabaze ku buryo bizamara ibyumweru 3 turi kureba koko bwa bumenyi niba koko
ibyo bize bigaragara nk'uko tubyifuza. Hama icyo ni ikizamini ngiro, hama ikizamini cyanditse cyo kizatangira ku itariki 12 z'ukwezi kwa 11 kirangire kuri 22 z'ukwezi kwa 11. Nk'uko umuyobozi yarabivuze yuko n'ibyiciro bibiri, icyiciro cya mbere kiratangira ku cyumweru kirangize kuri 26, ikindi cyiciro cyanditse kizatangira tariki 12 z'ukwezi kwa 11 kirangize kuri 22 z'ukwezi kwa 11. Kujyanye n'imibare, ubu ngubu muri rusange abana bari muri level 5 bazakora ibizamini basaga 19,336. Muri abo ngabo harimo abize bari mu mashuri, abakandida 18,390 n'abandi b'abakandida bigenga. Abakandida bigenga bangana na 946. Abanyeshuri bose bazabarizwa mu mashami 34. Mbese uyu mwaka ni amashami 38. Wenda nk'urugero hari n'eshatu naguha, hari networking, hari multimedia, hari industrial electricity, masonry, culinary art, food and beverage, gutyo. Yego. Ni amashami 38 uyu mwaka. Murakoze. Yego. Hanyuma ibigo bazakoreramo byo birateguye, ibikoresho bazakoresha byo birateguye, sinzi. Murakoze. Yego. Yenda mbere yuko mvuga ku bigo ndashaka kugaruka ko yavuze abo kuri level 5. Yego. Kandi mu kanya twatumaze kuvugana babandi b'icyiciro cya 3 n'icya 4. Bo bazakora guhera ku itariki 14 z'ukwa 10 kugeza ku itariki 25 z'ukwa 10. Bo kugira ngo barangizanye n'igihembwe batahe, hanyuma ibizamini byo mu wa gatanu bya bindi bisoza icyiciro bikorwe abandi baratashye. Noneho ngarutse ku bigo bizakorerwaho n'ikijyanye n'ibikoresho. Rwanda Polytechnic yateguye ibikoresho byose. Twakoze inama zitandukanye n'abayobozi b'ibigo bizakorerwaho. Ibikoresho byose byarabazwe bizakoreshwa mu bizamini. Ibigo bizakorerwaho ibizamini by'amaboko cyo twita practical assessment ni 142 mu gihugu. Byo ni byinshi kubera ko tugerageza kwegera aho abana bose bari kugira ngo bafashwe. Hanyuma ibigo bizakorerwaho ibizamini byanditse ni ibigo 70. Habaho rero gukora isuzuma tukareba ibigo bifite ubushobozi. Hari ubushobozi bwo kwakira abanyeshuri ariko hari n'ubushobozi bw'ibikoresho. Uriya twabyanga twabyemera ntago amashuri yose afite ubushobozi bumwe. Cyane cyane ko buriya mu mashuri y'imyuga n'ubumenyi ngiro usanga amashuri yigenga ariyo menshi. 60% buriya n'ibigo byigenga. Habanza rero kubaho isuzuma ryo kureba ibikoresho tuzakenera gukoresha muri ibi bizamini bizaboneka kuri iki kigo. Ibikoresho ubwo mba mvuga icyo twita equipment. Kuko twebwe icyo dutanga ni consumables, ni ukuvuga ngo bya bindi bakoresha bikarangira. Ariko ibikoresho nyirizina n'ubundi bisanzwe byigirwaho nibyo abanyeshuri bakoreraho. Habanza gukorera isuzuma tukareba ni bigo bifite ubushobozi mu bijyanye n'ibikoresho no kwakira abanyeshuri umubare runaka. None no kureba aho abanyeshuri baturuka bitewe naho ikigo giherereye. Ubwo rero twasanze ibigo 142 ari byo bizakorerwaho ubwo bumenyi ngiro, ibizamini by'isuzuma ryo gukora n'amaboko. Hanyuma ibigo 70 hakaba ariho hazabera ikizamini cyanditse. Muri ibi bigo 70 hari aho tuzajya tunavanga n'abiga muri general education. Ntabwo ari twe twenyine, aho bishoboka ikigo ari kinini gihagije kugira ngo tugabanye amafaranga agenda kubacunga ibyo bizamini n'iki. Hari aho twagiye duhuza kugira ngo bakorera ku kigo kimwe n'abanyeshuri bari aho hafi kandi bafite ubushobozi. Akaba ari cyo navugaho rero. Amatariki naya ni ukuvuga tariki 6 kugeza kuri 26 ibizamini by'amaboko ku barangiza icyiciro cya 5. Kubera ku tariki 14 kugeza ku tariki 25 ni ibizamini byanditse ku cyiciro cya 3 n'icya 4.
guhera ku itariki 12 z'ukwa 11 kugeza kuri 22 z'ukwa 11 ni ibizamini byanditse nanone ku basoza icyiciro cya gatanu. Gahunda nuko iteye. Gize ikibazo cy'amatsiko ikintu cy'ibikoresho, kuvuga ibikoresho kera nyine mu bizamini twakoraga ibyari ibikoresho zari impapuro mu by'ukuri. Uyu munsi ngo muraza kudufasha niba hari n'ingengo y'imari yabihari yagiye kuri ibyo byose. Uyu munsi ni ukuvuga ngo umuntu wiga sudire bagura ferabeto cyangwa se amatibe yo kuzakata n'ubundi agateranya, simbizi uburyo bw'ibikoresho byanze bikunze ni ibikoresho bifatika bisanzwe mu by'ukuri bikoreshwa mu by'ubwubatsi. Niba ari wize kubaka haba hari imifuka ya sima, hari amatafari, hari ibigomba kuba bihari byose. Bwana Leonard, ibyo bintu niko bimeze mu by'ukuri ku buryo ku kigo ushobora kuhajya ugasanga harunze ferabeto, harunze amatibe cyangwa se amatiyo, harunze ibyo byose. Ni muri ubwo buryo? Yego. Hanyuma ibyo bintu uko byumvise kumva bihenze kandi ari ibintu abantu bazakorera ibizamini n'ubundi bakajugunya, ntabwo mwumva bihagaze bite mu by'ukuri? Ingengo y'imari yabigiyeho y'ingana ite? Nk'uko bivuze byo ntabwo ari amafaranga make, ariko ikigo gikuru gishinzwe ubumenyingiro Rwanda Polytechnic, impungenge bagize nayo zo ikigo cyarabigize ku buryo hari icyo cyageneye ubwunganizi kuri ibyo bigo, kuri izo za consomable, kuko ubundi mwana asanzwe yiga, asanzwe akoresha biriya bikoresho. Ariko noneho twatekereje kuri icyo kintu yuko koko ibyo agiye gukora birenze gato bwa bushobozi ikigo gifite. Ari nayo mpamvu twagenye ubwunganizi kuri icyo kijyanye, tuvuge nko mu gusudira izo za sheet metal bijyanye n'ibyo azakora, hari amafaranga twateganije, kuko muri ibyo azakora hari liste ijyanye na za equipment na za consomable biratandukanye. Noneho twibanze kuri ibyo ngibyo kuko equipment nizo umwana yigiyeho zirahari. Yego, ibyo nta kibazo. Tuvuge nka kuriya kwa madiske biri nkuko wari uvuze mu gusudira, ibyo twagenye ubwunganizi bufasha ikigo kugira ngo wa mwana abashe koko gukora yisanzuye, turebe koko cya kintu tumukeneyeho niba koko bwa bumenyingiro abwumva abufite wa wundi dukeneye ku isoko ry'umurimo. Haba nta ngengo y'imari se ibumbye byose kugira ngo ibizamini bibe birangiye neza ihari? Irahari, kuko biba byateguwe n'ubundi no mu myaka yashize ingengo y'imari yabaga ihari. Irangana itu yabo bagiye gukora ikizamini bwa mbere se niba kuyitanga ntacyo bitwaye? Ngira ngo yenda ntago namenya hano, sinahita mvuga ngo angana gutya, ariko ingengo y'imari yaratowe iremezwa irahari, ni nayo tugiye gukoresha mu kugura ibyo bikoresho, kuko buriya hazamo byinshi bitandukanye. Iyo ngengo y'imari ntabwo ari ijya kugura bya bindi gusa, harazamo no gufotora ibizamini bizakoreshwa, harazamo no kubitegura, harazamo byose hamwe, ariko buriya ibigera muri miliyari nk'ebyiri. Yego. Ntabwo mfite umubare ufatika, ariko ibigera muri miliyari nk'ebyiri. Ni ikigereranyo. Hanyuma telefone reka tube tuyifunguye hagati aho ngaho, 0785832462 Mudahemuka Fils Kirenga nawe nayidushyirireho kuri ekara, waba ukurikiye televiziyo ku buryo ashobora kuyibona mu buryo bworoshye. Abo nabwiraga n'abadukurikiye mu bundi buryo, abe ku buryo bwa radio 91.5, habe nanone kuri application ya TuneIn cyangwa se ku rubuga rwacu rwa internet arirwo wa telefone twayifunguye, ariko ibyo biraza twebwe turaza gukomeza kuba tuganira. Uza kugira icyabaza atitari kuba tuganira, ndasaba tumirwa n'ubundi baze kwihangana twakira ibitekerezo by'abantu, twumva icyo batekereza ku birebana n'iterambere ry'imyuga n'ubumenyingiro mu Rwanda. Hari ikibazo nkunze kwibaza iteka, twakunze kumva abanyeshuri bize imyuga n'ubumenyingiro bagiye bakora ibintu runaka, no kuvuga ngo imyuga iriho kugira ngo ibashe gukemura ibibazo igihugu gifite muri rwa rugendo n'ubundi rw'igihugu rwo kwigira no kugabanya gutumiza ibintu mu mahanga, ahubwo ibintu byinshi bikorerwa mu Rwanda. Amaboko y'abana b'Abanyarwanda hari ibyo yagiye akora mu by'ukuri twagiye twumva, urugero rumwe rukunze kugaragara cyangwa se na nyinshi, abakoze ama software cyangwa se uburyo bw'ikoranabuhanga umuntu ashobora gushyira mu modoka wakicaramo ngo wanyweye ntigende, ibintu nk'ibyo. Hari ibintu byinshi bagiye bakora
tutajya tumenya irengero, tutajya tubona ikibazo icyo ari cyo cyose mu gihugu byakemuye. Mu by'ukuri uburyo bwo gukurikirana ubumenyingiro cyangwa se ibi bintu bishyashya abana bavumbura, abanyeshuri bavumbura, byo bihagaze bite? Mudufashe kubyumva Dr. Murakoze cyane. Kuri icyo muvuze nibyo kuko dufite abana bafite impano, niba ariko navuga, kuko hari ibikorwa byinshi cyane byagiye bigaragara bagiye bakora. Yewe no mu minsi ishize ntanze nk'ingero hano muri IPRC Kigali, hari abana babonye ibihembo mu marushanwa atandukanye. Ariko zimwe mu nshingano twahawe harimo no guteza imbere icyo kintu, ubushakashatsi no guhanga udushya. Ariko udushya n'ubundi tujya gukemura ikibazo igihugu gifite. Gahunda rero dufite ni uko twashyizeho umurongo mugari turi gutegura uburyo bigiye kujya bikorwamo, icyo twita kijyanye na policy kuri research and innovation, aho dushishikariza yewe n'abarimu, buriya ntabwo ari abanyeshuri gusa, bagomba gufatanya n'abarimu kugira ngo bya bikorwa bagaragaje noneho tubihe undi murongo. Muri ibyo rero ntabwo tubikora twenyine, kuko twebwe buriya tuba twigishije twanabafashije kugira ngo bagire icyo bagaragaza bashoboye, ahubwo turi gukorana n'ibindi bigo. Hari ikigo cyashyizweho ku rwego rw'igihugu cyitwa muri kiriya kigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi, National Council for Science and Technology. Hari ikigega cyashyizweho cyitwa National Research and Innovation Fund, aho abanyeshuri tuzajya dutangamo imishinga bagahabwa ubushobozi, kuko bo babikora mu bushobozi buke bafite, ku buryo uba ubona kitanagaragara neza inyuma. Noneho bazajya bahabwa amafaranga abafasha kukigaragaza noneho cyuzuye kimeze neza. Noneho icyo ngicyo icyo gihe tubahuze n'abashobora kubigura, kuko wa munyeshuri we ntabwo afite bwa bushobozi bwo kuba yakora mass production noneho ngo abishyire ku isoko. Noneho tubahuze n'abafite ubushobozi, noneho babe babagurira ibyo bihangano byabo bibateza imbere kandi biteze n'igihugu imbere. Nabaha nk'urugero rumwe, yenda hari nk'abanyeshuri bo muri IPRC Kigali bakoze milk selling machine, iki cyuma gitanga amata. Murabizi ko dufite uruganda rw'Inyange, biriya byuma usanga bibahenze bagura, kuko bo barabisangaho. Ubu rero basinyanye amasezerano n'ishuri rya IPRC ku buryo bagiye gufasha iyo mashini kuyongerera ubushobozi, ikanakorwa neza ku buryo noneho kugira ngo bajye bazigura hanze babe bazanakorerwa mu gihugu bahereye kuri ya tekinoloji y'aba bana. Ni ukuvuga ngo ni inshingano dufite kandi twarabitangiye. Hari n'ibindi bigo bitandukanye, na Minisiteri y'Urubyiruko nayo ibirimo, na Minisiteri ya ICT and Innovation. Turi gukorera hamwe ku buryo bitazajya bihagararira kuvuga ngo umunyeshuri yabonye amanota, yenda n'umushinga yakoze arangiza yabonye amanota, agiye muri expo barabibonye bihagarariye aho ngaho, na cya gihembo abona ahanini usanga agikoresha mu nyungu ze, ntikigira icyo cyongera kuri kagaciro. Hakaba ibindi twita incubation centers tugiye gushyiramo ingufu. Ni ukuvuga ngo umunyeshuri uzajya uba yagaragaje cya gitekerezo gifite aho kigana, tuzajya tumufasha kwinjira muri cya kigo kimufasha noneho kongera n'ubumenyi, kuko akenshi barabikora ariko ugasanga kumenya kubibara mu buryo bw'amafaranga, icyo kintu cyo twita business model, ntabashe kugisobanura. Nagikoze mu buryo bw'ubwenge, ndabona gikora gishoboka, ariko se cyabyazwa umusaruro gute? Izo incubation centers muri bigo bitandukanye nizo zizajya zifasha abana kukigeza kuri rwa rwego twifuza, noneho cyamara kuhagera tukabafasha kukimenyekanisha kugira ngo babone abaterankunga. Ni imishinga itandukanye ihari, ku buryo no muri iyi minsi hari n'abandi nk'abanyarwanda baba hanze y'igihugu, icyo twita diaspora engagement, nabo barashaka kwinjiramo bakaza gufasha abo bana kugira ngo bigire aho biva n'aho bigera. Ni inshingano zahawe Rwanda Polytechnic, nongeyeho Rwanda Polytechnic n'ishya buriya imaze umwaka n'igice, ariko ni ibintu biri muri gahunda ku buryo mu myaka 3-5 tuzaba dufite aho tugeze. Murakoze cyane. Telefone twayifunguye, uza kuba afite icyo kubaza, gusobanuza cyangwa se gutanga nk'inyunganizi
ni 0785832462 naho ngaho ibitekerezo binyura. Ariko hagati nigeze kuganira n'umuyobozi n'ubundi muri ibi bintu bijyanye n'imyuga n'ubumenyi ngiro, urugero natangaga n'ubundi rwari urw'iyo application. Allo, yagiye uwo ntabwo bikunze, telefone iracyafunguye, uwo bikundira turamwakira. Nganda no umuyobozi aravuga ati urugero nko kuvuga ngo ugiye gushyira iyi application mu modoka ziri mu Rwanda, imodoka zavuye mu bihugu by'amahanga, ngo birasaba ko urugero niba ari Toyota, niba ari iki, bigusaba ngo kujya kumvikana ngo na Toyota sinzi, urumva ngo ni ibintu bigoranye. Hanyuma nkibaza kuki mushaka kubaka abantu n'ubundi baciriritse bagomba gukora ibintu biri ku rwego rwo mu Rwanda, ahangaha birangirira hano mu Rwanda, kuki batatabaho kubaka umuntu uri mpuzamahanga ushobora kuva hano akajya, niba urugero ari muri Toyota, niba urugero ari muri Hyundai, niba urugero ari muri mu bindi bigo bikomeye tuzi za Google, ku buryo n'ubundi umuntu aba munini umunyarwanda akatera imbere cyane. Umvaga ari ugusa no gutekereza hafi cyane kuba umuntu ushobora gukora ibintu n'ubundi biri aho ngaho hafi. Ibyo byo gutekereza ku rwego rugari cyane rw'isi, ku buryo umunyarwanda ashobora kuvana akajya hari hose kandi agahagararamo neza. Ibyo byo bihagaze bite bwana Leonard? Urakoze. Icyo gitekerezo warubajije ntabwo leta yinjije muri minisiteri y'uburezi, ntabwo babishyize ku ruhande. Batekereje muri ubwo buryo burambye, ku buryo hari tujyanye mu kijyanye n'ikoranabuhanga, hari nk'ikigo gishya cyitwa Rwanda Coding Academy, cyaje mu isura ishaka kugaragaza gutekereza kure bitari gutekereza hano hafi, kuko nk'abo bana urebye uburyo kibiga n'ibyo bigishijwe n'imbaraga zirimo, naho bazajya bakorera kwimenyereza, ni gahunda ijyanye n'ibyo ngibyo byo ku buryo kitwa linkinga naho hantu hanze bafite aho bageze, ku buryo natwe twagana kuri uwo murongo tutagendeye gusa hano hafi. Ibyo byose byaratekerejwe mu ngeri zose, ari nayo mpamvu sinzi warayibonye mu minsi ishize, umwaka ushize harabaye icyo bita competition ku rwego rw'amahanga, World Skills Competition. Ni muri ubwo buryo ku buryo twahura n'abo bantu, isoko ryaguye ry'igihugu, ku buryo n'abanyarwanda bashobora kugenda bakagaragaza koko bwa bumenyi bafite bujyanye koko na bwa buhanga bafite, ku buryo bashobora kujya muri competition na bariya babandi b'amasoko yaguye za Toyota bavugaga, za Hyundai, niho baza kureba ubundi abantu bafite bwa bumenyi ngiro bagahita babatwara, cyangwa se bagakorana nabo bari mu gihugu, bakabera ibyo nakwita wenda aba representative, bakabazamura ariko bari kumwe. Ibyo byose byaratekerejwe, hari mirongo nk'uko umuyobozi yavuze, hari za polisi ziri kugenda zishyirwaho n'uburyo ki ibyo byose byo gutekereza mu buryo bwaguye byashyirwa mu bikorwa, tutagendeye gusa ku isoko ry'u Rwanda ariko ku isoko ryaguye. Murakoze cyane. Kugeza aka kanya se ni akabazo k'amatsiko, telefone twayifunguye, uza kubaza muri minota mike dusigaranye turaza kumwakira. Dr. kugeza aka kanya mwatubwira ko imyuga ntabwo imaze igihe kirekire, si gito ariko si na kirekire, ku buryo wenda abantu bavuga ngo ikwiriye kuba imaze gutera imbere ku buryo buhagije. Umuntu yavuze ko igihugu kikiri mu rugendo n'ubundi rwo kuyubaka no kwiteza imbere, ntiyaba ahari abeshye. Ariko se kugeza aka kanya haba hari ibibazo bimwe na bimwe igihugu gifite byaba byarakemuwe n'ubundi n'abanyeshuri bashobora kuba barize imyuga mu by'ukuri? Hari ibihari, urugero njya numva birebana n'amakarita y'ingendo, ibyo ngibyo urumva ni akantu gahari keza n'ubwo wenda nako kagikeneye kunozwa, ariko se haba hari ibindi n'ubundi byagiye bikemurwa n'abana b'Abanyarwanda byari bisanzwe ari ikibazo ku gihugu, cyangwa se biri mu nzira n'ubundi zo gukemurwa nk'uko bari abanyeshuri n'ubwo bakiga, ariko hari ababa bafite ubumenyi bwo gukora ikintu gishobora kuba cyagira icyo kimarira igihugu? Mwakoze. Ngira ngo ntabwo twavuga ngo ntacyo ubumenyi ngiro bwamariye igihugu, kuko hari abanyeshuri bagiye barangiza muri ibi byiciro kandi bari ku isoko ry'umurimo. Yenda icyo tudashobora kugaragaza uyu munsi ni nko gutanga urugero ngo nk'iki kintu kimeze gutya cyakozwe na kanaka, ariko mu bice byose bitandukanye hari ubushakashatsi bwakozwe bushaka kwerekana abanyeshuri barangiza mu mashuri y'imyuga n'ubumenyi ngiro ku isoko ry'umurimo bahagaze bati.
icyo gihe harebwaga ababonye akazi bangana iki, abakoresha babishimiye bate, kugira ngo ubone umusanzu ufatika, kuko byagaragaye ko 78% bafite imirimo kandi n'abakoresha 70% bagaragaje ko bishimiye umusaruro batanga. Ariko nk'uko mwari mubivuze ntago ari bishya, ariko n'urugendo ni rurerure. Ngira ngo ni nayo mpamvu habayeho amavugurura, hakaza noneho ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro Rwanda Polytechnic. Nk'uko nakomeje kubivuga, ni inshingano kubera ko igihugu twahawe, kubera ko igihugu cyasanze ko buriya twabyanga twabyemera, ubumenyingiro nibwo bwubaka ubukungu bw'igihugu. Niyo rero niyo nshingano dufite. Ni ukuvuga ngo dufite inshingano yo kuvana abana b'Abanyarwanda kuri uru rwego tukabageza ku rundi. Hari ibikorwa byinshi biri kuba yenda bitari byagaragaza umusaruro uyu munsi, ariko nk'uko nabivuze bizawugaragaza nko mu myaka 3 iri imbere. Izo nshingano turazifite zo kuvuga ngo abana b'Abanyarwanda babonye patents ku gihangano cyabo iki n'iki, bavuye ku rwego runuru bakarugeza buriya biri no mu mihigo yacu, bavuye ku rwego runuru bakarugeza bakagera ahangaha, bakoze igikorwa kije gukemura ibibazo by'Abanyarwanda bangana iki. Ni urugendo nibyo, ariko noneho Rwanda Polytechnic yaje nko guhindura isura y'imyuga n'ubumenyingiro, kugira ngo noneho buriya hari n'umuhigo uri muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 cyangwa se kiriya twita na National Strategy for Transformation, aho 60% ry'abana barangije icyiciro rusange mu mwaka wa 2024 bagomba kuzaba binjira mu myuga n'ubumenyingiro. Kwinjiramo rero ntibihagije, ni ukumenya ni iki bajyanyemo ni iki basohokanyemo. Ibyo ngibyo rero ni ibintu dufite mu nshingano, kandi turi gukora ibishoboka byose. Ni nayo mpamvu dushaka n'abo dukorana, kuko buri ubumenyingiro burahenda. Ntabwo ari ikintu wakwishoboza wowe wenyine, ariko iyo mukoranye muri benshi mugashyira hamwe bitanga ikintu gifatika. Yenda nkabizeza yuko ubu ntibiragaragara cyane, ariko bizagaragara. Ariko kugeza uyu munsi abana barangije mu myuga n'ubumenyingiro bagiye ku isoko ry'umurimo bishimiwe n'abakoresha. Kandi nawe icyo ushaka kongeraho? Nashaka umwanya umuyobozi mwaretse tukabanza tukakira umuntu. Halo, yagiye. Halo. Oui. Mwaramutse neza? Nagira ngo mbabaze. Yego, ninde uherereye he? Bidemerere Musanze. Yego. Nagira mbabaze. Ko bavuze yuko abarevosiri n'abarevofo bazakora ikizamini, kandi hakaba hari ibigo byamaze kohereza abanyeshuri muri stage. Hari ibigo byagize? Nagira mbabaze. Yego. Ko yavuze ngo abana bo muri revosiri na revofo bazakora ikizamini, kandi hakaba ari ibigo byamaze kohereza abana muri stage. Okay, baragusubiza. Urakoze cyane. Arakoze. Niba hari undi ngira ngo twakakira telefone 2 3 hanyuma tugasubiza, ariko hagatanga nagira ngo mwamusubiza na Leonard Garaza kugira icyo yongera ku byo yashakaga kongeraho. Ubwo nanone nsaba ko uza kuza dushobora kumwakira mu rwego rwo kugira ngo ushobora kuba atafite imbogamizi mu ikorwa ry'ibizamini cyangwa se imyigishirize y'imyuga n'ubumenyingiro abe yasobanurirwa. Bwana Leonard. Murakoze. Reka mbaze mpere kuri icyo kibazo uwo ngo yarabajije. Koko hari bigo bimwe byohereje abana muri stage, kubera ko uyu mwaka urebye ntabwo dusa nkaho twagendeye mu murongo umwe, ariko twarabiganiriye ejo bundi turi kumwe n'umuyobozi n'abayobozi b'ibigo bya TVET mu gihugu, tubagaragaza izo gahunda zihari n'izo mbogamizi zari zihari, ariko turabisangira, turavuga. ari nabyo umuyobozi yigeze kuvuga yuko hari icyavuyemo wenda uyu mwaka bisa nkaho bigoranye, bijyanye n'uko hari bamwe kuko bumvishe umurongo umuyobozi yatanze yuko ubundi abana bo muri level 5 barangiza umwaka wa 6 bazajya bakora ibizamini bya leta, bakora stage mu gihe bari mu biruhuko by'igihembwe cya kabiri.
kwa kundi kugira ngo bose badahurira hamwe yego aba level 3 na level 4 bakazaja bakora ibizamini ari uko bagiye mu kiruhuko kuva mu kwa 11 bakomeza ariko kubera ko twavuze yuko gahunda ziri modular ntabwo module zose zirangirira rimwe hari bamwe module usanga zirangira mu mpera zo kwa 9 cyangwa hagati mu kwa 10 ico gihe ikigo kikareba nta kuntu abana baguma mu kigo bategereje ya tariki ya cha kizamini cha comprehensive assessment ariko arabo usanga koko birangirana n'ukwezi kwa 10 ku buryo bihita bihurirana na ya gahunda ya stage rero hari ibigo byarangije amasomo kubera ko ari modula mbere ico gihe twababwiye yuko kubera ko ari gahunda ya leta kandi bikenewe koko abana bashobora kuvugana n'aho abana bari gukorera za stage tuvuge niba umwana amaze ukwezi cyangwa ibyumweru 2 yuko yabacumbikiye aho akagaruka agakora cya kizamini kuko naco ni myigire kuko na ya stage umwana ari kwiga mbese birakomeje yego yuko agarutse kwiga kuyasuzuma none yarangiza akongera agasubira muri ya gahunda nta kivunanye kirimo ahubwo ni kugira ngo biravunanye ku kijyanye n'ubushobozi ariko turebye twese aho bigana n'akamaro bifite icyo twabasaba ni ugufatanya tugasenyera ku mugozi umwe kugira ngo wa mwana atavushwa amahirwe abashe guhabwa ibyo agomba guhabwa yongera asubire hahandi ahubwo icyo twasaba nuko ibigo byakwegera mu buryo bwihuse aho abana bakorera kugira babumvishe kuko bariya bo ntago babizi bababwire yuko hari ikindi basabwa nibakirangiza yuko bazakomereza aho bari bageze yego murakoze yenda nakongeraho uyubajije ikibazo ashobora kuba atarakurikiye kuko twakoze inama kabiri n'abahagarara ibigo by'amashuri ibi byose twabiganiriyeho uyu mwaka hajemo imbogamizi kubera ko bisa n'ibyatunguranye twumvikana ko ubundi mbere mu nama twari twumvikanye ko bazageza iki gihe barazirangije ariko mu nama iheruka mu cyumweru gishize byagaragaye ko hari abatararangiza abo twabasabye ko bazahamagara abana bakagaruka bagakora isuzuma bakora ibizamini barangiza bagasubirayo kuko igihe basubiyeyo n'ubundi abandi baza bari gukosora bya bizamini ku buryo bazajya kurangiza stage n'amanota yabonetse noneho abana bakajya mu biruhuko babifite byose barihangana uyu mwaka hajemo kudahuza ariko ikindi twateganije nuko guhera mu mwaka utaha bose bazajya bakurikiza gahunda imwe ibyo byarateguwe n'inama twakoranye n'abayobozi b'ibigo by'amashuri gahunda twayumvikanyeho twapanze amasomo kuri buri cyiciro ku buryo gahunda yose izajya ibihuye uzayirengaho icyo gihe niwe uzaba ukoze amakosa ariko uyu mwaka bihangane bahamagara abana bagaruke babanze bakora isuzuma hanyuma basubire muri stage umuntu umwe 2 kuri 07858332 iminota iragenda igenda nabona isa nyarangiye ariko habaye hari umuntu ufite ikibazo kimwe cyangwa 2 twabakira ibitari byo twebwe tugiye gusoza ariko uza kuza n'undi dusoza turamwakira hanyuma abe yasobanuza hanyuma tugana ku musozo w'ikiganiro duturuke kuri mwebwe Dr. niba hari aho twaba tutagarutse n'ubundi kubirebana n'imigendekere myiza y'ibizamini ababize imyuga n'ubumenyingiro n'ubundi bitegura gukora mwakigarukaho hanyuma tugasoza ikiganiro murakoze ngira ngo twabisobanuye bihagije ahubwo icyo nsaba ni ubufatanye n'inzego zose zirebwa n'amasuzuma atandukanye agiye gukorwa mu gihugu kuko ni igikorwa kireba igihugu cyose ntabwo ari agace kamwe hari inzego nyinshi rero duhurira kuri icyo gikorwa hari inzego z'uturere ubuyobozi bw'uturere cyane cyane abashinzwe uburezi mu turere hari inzego z'umutekano nazo turakorana tunabashimira cyane ko bakomeza kudufasha abayobozi b'ibigo ariko cyane cyane n'ababyeyi badufashe mu gutegura neza abana yenda hari abari ku ishuri ariko hari n'abana biga bataha kugira ngo ibizamini byacu ntibizazemo agatotsi ikindi yenda nasaba
iterambere ni ryiza ariko hari igihe nanone rizana impuha. Turasaba ko abakoresha imbuga nkoranyambaga bakwirinda impuha ahubwo bagatanga amakuru yubaka afasha muri iki gikorwa, hanyuma uwaba afite ikibazo abayobozi babishinzwe, abakozi batandukanye babishinzwe barahari, akaba yasobanuza ariko bitagombye kunyura mu bitangazamakuru nk'aho igikuba cyacitse. Muri make icyo dusaba ni ubufatanye kugira ngo iki gikorwa dutegura cy'amasuzuma atandukanye kizagende neza hose mu gihugu. Murakoze cyane. Hanyuma Bwana Leonard, namwe niba hari icyo mwavuga twatagarutse n'ubundi cyafasha muri uru rugendo, namwe mwakigarukaho n'ubutumwa mugenera by'umwihariko abazakorera ibizamini hanyuma tugasoza. Murakoze. Icyo navuga mu guhumuriza abo banyeshuri bagiye gukora bwa mbere yuko nta gishya gitandukanye n'icyo bize, ni bwa buryo bizemo ni nabwo bagiye gukoreramo. Ikindi no kubashimira. Murakoze cyane. Tusoje ikiganiro cyacu. Mwakoze abakurikiye mwese, turizera ko byanze bikunze hari icyo mwakuye mu by'umwihariko abanyeshuri bitegura gukora ibizamini bisoza n'ubundi iki cyiciro cya gatanu na cya gatatu n'icya kane, mwese kimwe n'abandi bose biga imyuga n'ubumenyingiro n'abafite abahurirana. Mwakoze cyane abakurikiye mwese. Reka dusoze rero, ariko by'umwihariko reka dushimire abatumirwa twari dufite. Ku ruhande rwanjye turi hamwe na Dr Valentine Uwamariya, uyu nguyu ni umuyobozi mukuru wungirije ushinzwe amasomo mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro Rwanda Polytechnic. Dr, turabashimiye kwitabira ubutumire bwacu n'ibisobanuro ku banyeshuri bitegura ibizamini. Natwe turabashimiye. Murakoze cyane. Hirya twari hamwe na Leonard Manirambona, uyu ni umuyobozi w'agateganyo w'ishami ry'ibizamini mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro Rwanda Polytechnic. Namwe Leonard turabashimiye kubw'ibisobanuro muhaye abanyeshuri n'abanyarwanda muri rusange ku birebana n'iterambere ry'imyuga n'ubumenyingiro. Natwe turabashimiye. Barakoze cyane rero, ngira ngo barahari, tuzakomeza kubana nabo mu bihe bitandukanye. Urugendo rwo guteza imbere imyuga n'ubumenyingiro n'ubundi nk'inkingi ikomeye mu iterambere ry'ubukungu barahari, tuzakomeza kugenda tubigarukaho uko bigenda bitera imbere mu bizamini, nyuma y'ibizamini byose tuzagenda tubigarukaho kugeza abanyeshuri bageze ku isoko ry'umurimo batangiye no gutanga umusaruro. Ernest Munyaneza, mwakoze cyane. Ubwo tuzasubira mu minsi iri imbere mu masaha amwe, saa moya, saa mbiri n'igice, insanganyamatsiko zinyuranye. Umunsi mwiza kuri mwese. Biravugwa. Nibyo biravugwa, ariko se byose tubifate nk'ukuri? Ijambo ni iryanyu, nimwinigure, musobanuze, musesengure ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kilo kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero, n'ibibazo tubyature, dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa.